janya yo ni confidence and janya confidence ichindi ni I trust you ko God will do his work ubundi bindi na abanyarwanda kunshyigikira hari ama tips cyase hari ibintu hari amabanga ba misi bakubanjije bajye bakubwira yego barambwiye ni byinshi bambwiye ntabwo nabona ibi specific mvuga ariko ni byinshi barabimbwiye wale witeguye kuba wazana ikamba mu Rwanda ni irushanwa byose birashoboka ni iki kintu kimwe hari kumva uvuga uti iki ngiki nicyo nzi kizamperekeza ku ikamba oya nta kintu kimwe ariko just bon nzakora uko nshoboye ariko ntabwo navuga ngo iki n'icyumwe hariko nzakora uko nshoboye Megan niki kintu gitumye ugera hano karira nago mbi nerisa utumyurira oya na ntabwo ari we ubonye nde uhise uvuga uti nzagukumbura bose uramara igihe kingana gute half ukwezi uzagaruka ikamba ritangaha yego ibikorwa bya byarangiye ni ntabwo ibikorwa byanjye birangiye ni ibikorwa byanjye bihoraho ntabwo birangira ntabwo birangira ibikorwa byawe ariko mandira rangira yego mandira rangira ariko na nyuma yaho nzakomeza nkore nkuko nabandi banyampinga nyuma yaho bakomeje bagakora okay ubona mu mwaka umaranye ikamba ara success inze yego ntabwo natinya kuvuga yuko nakoze ibyo nagombaga gukora rero it was successful thank you rugendo rwiza nakoze